bikomeje kuba bibi cyane ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport. Ibintu bikomeje kugenda biba bibi ku ruhande rwa Rayon ndetse n'abakunzi bayo. Ese Rayon Sport yaba yatangiye kuba itegurwa na Arahirari Bengazi yahariya muri Libya gusa ibi byose ugutegura ahuko na kamaramaza n'uruva gusenya kuri ekipe ya Rayon Sport gusa nitangazo ribi cyane risohotse bamaze gufata rutamikirere berekeza muri Libya nyuma y'amasaha agera kuri abiri yonyine nibwo iyi nkuru yatangiye kugenda icicikana ndetse inagaragara ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse n'ibinyamakuru bikomeza kugenda biyigarukaho. Ni inkuru itari buze gushimisha umukunzi wa ekipe ya Rayon Sport aho uherereye hose. Ese ekipe ya Rayon Sport igiye guhina karenge ihiti katabyihutirwa igaruke hano mu gihugu cy'u Rwanda? Ese amafaranga agomba kuba besho hariya mu gihugu cya Libya araza kuva he? Ese baraba mu gihugu kimeze nka kuriya kirimo imitingito ndetse n'imyuzure mu gihe kingana nyine n'imisi basabiwe kuba bari muri kiriya gihugu? Ndimo ndabivuga ariko ntago urabisobanukirwa n'ukomeza kubana natwe. Ndaje mbigusobanure nkuvire muzini muzingo kubana natwe n'inkunga ikomeye cyane kandi ukanda subscribe biraza kuba ari byiza cyane. Ni amakuru ashegesha imitima y'abafana ba Rayon Sport gusa hari amakuru yuzuye tubifiteho mwabyumvise. Ndaje mbirangurure mbifuture mbicurukure mbikuvira imbozi n'imuzingo gusa nanone kandi mbere yuko twerekeza kuri iri tangazo ribi cyane kuri ekipe ya Rayon Sport nimvuga ribi ni ribi koko nimara kuba mbigusobanurira uraza kugenda ubyumva neza. Reka tubanze tuhere ku magambo amwe namwe yakomeje kugenda atangazwa n'abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sport. Mitima Isaac ni myugariro wa ekipe ya Rayon Sport mbere yo guhaguruka ku kibuga cy'indege cya Kigali I Kanombe yatangarije itangazamakuru amagambo yuje ubwenge ndetse anahiga imihigo bagomba kuzakorwa bazaba bakinye uyu mukino. Yavuze ko kobo icyo rwose bashaka ari ukugenda bakanganyiriza Ibengazi cyangwa se bagatsinda. Gutsindwa ntabwo birimo, noneho bagira hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo bagatsinda bakaza gukuramo Arahiri Ibengazi bakongera bakerekeza mu matsinda. Gusa nanone ku ruhande rwa Ojera Joachim we siko abibona, ni rutahizamu ukomoka mu gihugu cya Uganda bamwita Joachim Ojera we atabiciye ku ruhande yatangaje ko bagomba gutsinda ibitego bibiri kuri kimwe muri Libya baza hano mu Rwanda bakazatsinda ibitego bibiri ku busa ngo bagahita babona tike iyo gukina amatsinda. Mwijwi rye turagerageza gusubiramo amagambo yavuze. Yagize ati ndakeka tuzatsinda ibitego bibiri kuri kimwe muri Libya hanyuma hano iwacu dutsinde ibitego bibiri ku busa ubundi dukomeze mu matsinda nyine ya CAF Confederation Cup. Niko bimeze. Ni amagambo menshi yakomeje kugenda atangazwa na aba Rayon Sport cyangwa se abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sport na president wa Rayon Sport. Rero nawe hari amagambo yatangaje mbere yuko indege rwose ihaguruka ndetse anashimira abakunzi b'iyi ekipe bakomeje kugenda bayishigikira mu buryo bugiye butandukanye. Rero ni ekipe Rayon Sport byari biteganyijwe ko ihaguruke ku isaha saa 10:25 ariko yaje gukererwaho iminota 35 yahagurutse ku isaha saa 11 kubera abashinzwe iby'ikirere kuri Rwanda Airport cyangwa se kuri aeroport y'u Rwanda batangaje ko ikirere kitameze neza ko bagomba gutegereza nyine kikamera neza ubwo byanahise bihinduka ku masaha nyine bagomba kugerera hariya muri Libya mu mugi wi Bengazi. Bakiriwe iminota 35 bahagurutse ku isaha saa 10 aho bahagurukanye n'umunyamakuru umwe rukumbi ukora itangazamakuru hano mu gihugu cy'u Rwanda Jarike imfura yacu nyine ukora kuri BNB FM umwezi ni radio ikunzwe cyane by'umwihariko mu kiganiro cy'imikino cyabo nyine bagira hano mu mugi wa Kigali rwose usanga benshi ariho batretse ndetse no hirya no hino. Iyi radio ya BNB FM umwezi nyine ibasha kumvikana biraguranye ko abiyo hirya mu ntara abiyo za Gakenke za Musanze Burera bayifatisha ariko nyine hano mu mugi wa Kigali irahagera. Mboneraho n'ijwi ryanje nsabira abo hirya no hino mu ntara ko baborohereza uburyo bazajya bumva mu BNB and FM umwezi rwose bakajya bakurikirana amakuru y'imikino agiye atandukanye
aba yagiye nyine atangazwa n'abanyamakuru. Rero je ari ikintu yo haguruka nyine ikipe ya Rayon Sport. Reka twerekeze ku ngingo nkuru nkuru y'iyi nkuru. Mwana wanye ku mutwe w'iyi nkuru, ekipe ya Rayon Sport mwa bantu mwe kubivuga nge binteye agahinda. Ekipe ya Arahiri Bengazi imbere gato yuko Rayon Sport ihaguruka yagize irya yandikira impuza amashyirahamwe umupira w'amaguru muri Afrika CAF iyisaba ko umukino bari bafite ku itariki ya 15 ngo ni ku munsi wo kuwa gatanu ku isaha isambiri z'ijoro kuri Maritia Stadium hariya Ibengazi kuri Benin na Prito ni Benin na Maritia Stadium ndimo kugenda mbyibagirwa ariko ndimo kugenda mbyibuka Benin na Maritia Stadium aha yari Ibengazi ukiri bafite ku itariki ya 15 bazacakiranamo na Rayon Sport azari ku munsi wo kuwa gatanu ku isaha isambiri z'ijoro bandikiye CAF bayisaba ko uyu mukino wakwimurwa ukimurirwa tariki 20 tariki 20 ubwo nimba nibuka neza Rayon Sport ubwo byabisaba kugira ngo imareyo ikindi cyumweru kuko hahita yongeraho izindi minsi 5 n'umukino wazakinywa kuwa gatatu w'icyumweru gitaha ku isaha isambire amakuru dufite iri joro niyo mpamvu tuje ngo tuba updating amakuru dufite iri joro ariko reka mbanze mbabwire impamvu yo kwimurwa uyu kuyu mukino impamvu yo kwimurwa kuyu mukino Arahiri Bengazi yandikiye CAF yitwa ivuga ko igihugu cya Ribia gishobora gufata igihe cy'icyunamo cyo kunamira abaguye mu biza byibasiye iki gihugu ibiza byibasiye iki gihugu bivugwa ko abarenga 2500 bamaze kuburira ubuzima muri ibi biza naho abagera ku 6,600 mu masaha y'uyu munsi ko mu masaha y'itondo bavuga ko bamaze kuburira gurengero ariko bimare imaze gutumbagira imaze kugera ku bantu 10,000 bamaze kugenda baburirwa irengero mbibutsa ko iyi Benin na Maritia Stadium Rayon Sport bivuga ko nyine izakiniraho uyu mukino izakirirwaho na Arahiri Bengazi bivugwa ko intera iri hagati na hari iyi mitingito harimo ibirometero birenga gato 200 urumva nyine ni kure cyane ariko nyine ibiza biza bidateguza nta wamenya rero ekipe ya Bengazi yese yandikira CAF isaba ko umukino wakwimirwa ku itariki ya 20 kuko ngo igihugu cyabo cya Libya kirimo gutegura igihe cy'icyunamo cyo kunamira aba bazize cyangwa se baguye mu biza niko Arahiri Bengazi nibyo nibyo twabashije kumenya kuko ni itangazo riri mu cyarabo byo twabashije kumenya muri iri tangazo na niyo ngingo nkuru nkuru ituma nyine basaba ko uyu mukino wimurwa ariko nugutegura kuko nimba mwanayobonye neza ekipe Rayon Sport yahagurukaga hano Kigali yahagurukanye na Ethiopia Airlines nimba twarebye neza rwose ni ngutyo bimeze rero Rayon Sport bye ubu Rayon Sport byayisaba kumara hafi icyumweru kirenga muri Libya kandi icyumba kimwe cya hoteli nyine umukinnyi arimo kugenda araramo na amadolari 200 ngaho wenda icyumba kimwe n'ikijya kiraramo abantu nka 2 bajyanye staff y'abantu 32 nimba ngirango ni 32 duteranyije neza dukoze imibare ya hafi ndagira ngo mbikubwira amafaranga Rayon Sport byibuze byayitwara Rayon Sport yamara muri Libya iminsi 8 kandi ubwo ku munsi bakoresha miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda mu kuryama ibyo kurya nta birimo miliyoni 3 kubye n'imisi 8 miliyoni 24 nimba mfite calculator mantari bikora neza
wenda ibyo byo n'umuntu mwashobora kuyatanga ariko tuzi ko buryo bahagurusa no mu gihugu cy'u Rwanda byarabagoye byarabagoye bisaba kugira score ibagoboje ushiramo ibyo kuryo ushiramo amafunguro di plasoma bajya ku myitozo n'ibintu byabagora cyane rero birabi byo ntibe bamaraso ariko amakuru dufite yuko kafu ishobora kuba yahaye umugisha iritangazo ni breaking news niyo makuru dufite gusaba none ko turakomeza kugira tubakurikiranira hafi tubahereza update kuri iyi equipe yanyu nyine ikiri buze kuba cyose turagenda tukibatangariza rwose impinduka ziri buze kuba mu rugendo byose turi no kujya tubibane namwe ijoro ndetse no ku munsi w'ejo mpaka bashitse ibengazi muri Libya turi hano kubganyu kugira ngo tubatangarize amakuru yizewe gusa nyine amakuru yahari iri joro kuko tubikesha umunyamakuru wa Radio Rwanda David Kuiteka Mugaragu yamaze kuba bitangaza ko nayo makuru afite ko kafu yabo yamaze guhereza umugisha ibyiri tangazo ku mukino wa kwimugoreka dukomeza tubihanga amaso komeza bane natwe ni Verite TV nimwe banye nk'ibisanzwe n'isezerano Verite.